Alright, uyu munsi ni ku munsi wo kwa gatandatu ndizera waramutse neza nanjye ndaramutse neza ndikumva kamwenyu karimo Ivan waramutse ute? Uko fresh? Ndaregeye. Imana ishimwe. Amina. Uyu munsi ni umunsi wa gatandatu ku munsi w'ejo ni ku munsi w'icyumweru. Noneho kuri uyu munsi abantu mutangiye guhamagara buretse gato. Ku munsi w'ejo hashize hari kwa gatanu abantu niciriye muri karitsiye ubundi karitsiye mbamo ndayemera bya atanu usanga abantu yari kwa gatanu buri munsi hari impano udashobora kumenya nyine ukuntu zimeze kubera nko amasaha 12 kugeza saa moya n'igice abari abantu dufite umuntu ubishinzwe nturatireze ibyo mu mudugudu y'iwacu dufite umuntu ubishinzwe agashyiramo ama free bits ubundi wese ufite impano akaza niba ari uguhogoza cyangwa se kuririmba kurapa ku muhanda tu street umugoroba uze kuhaca urebe ukuntu baba bameze n'uyu munsi yaraba ahahiye every day ku mugoroba kuri ayo masaha no kuvuga ngo ngewe izo saha zigeze ntahari ndababara kuko mba nacitswe uyu munsi tubona abaje uwo bakomye uyu munsi ejo azayabihinduye ko hari n'uririmba kujurira hari n'ubyica amagambo akayabura akayibagirwa ariko ejo akaza yitegura na pompye neza akaza ashwanya Yesi ni showbiz trend rero nkuko bisanzwe muramenyere ko kuwa gatandatu nyine nta bintu byinshi tuba turi kuganira ariko noneho uyu munsi reka hari akantu tubahishiye nimba warigeze ugira inzozi zo kujya kwiga hanze ntuze gucika ntuze gukuraho mu kanya turi kugana ku musozo turaza kukubwira uko wabigenza n'abantu bashobora kugufasha ubundi inzozi zawe zigahita ziba impamo nk'ako kanya nk'uko bisanzwe nyine kwa gatandatu tuba dufite ibintu bitandukanye tuba tugenda tuganiraho niyo mpamvu uyu munsi tugiye guhita duhera ku bintu byaraye bibaye ni igikorwa cyaraye kibaye ku munsi w'ejo cyo kwita izina kwita izina rero kwita abana b'ingagi ndetse no kubashyira mu miryango itandukanye n'ubundi ingagi ibyo biramenyerewe ngira ngo ni kimwe mu bikorwa dufite bikurura ba mukerarugendo benshi kandi ni igikorwa ngarukamwaka gihora kiba nk'uko bisanzwe ku munsi w'ejo rero nabwo byarabaye ariko biba ku buryo bw'ikoranabuhanga byabaye ku buryo bw'ikoranabuhanga kuko akenshi wasangaga mu busanzwe babaje bagateranira hamwe bakajya naho ngaho ikorwa nyine byahuzaga abantu benshi ariko kuri iyi nshuro kubera ikibazo nyine n'ubundi cya covid no kugendagenda nubwo kirimo kugenda gikendera ariko byabaye ku buryo bw'ikoranabuhanga usibye uretse abantu batangaga introductions bitaga amazina dore hari benshi ni abasitari mu muziki barimo ndetse no ukagaruka no muri football no muri football naho byari ukuntu byari bikoze ni ukuvuga ngo byari biri gutambuka live kuri YouTube hanyuma ibintu byabaye byose byo byararekodinzwe harimo abahanzi bagiye batandukanye twabonye ariko noneho ku mugoroba ku masaha y'umugoroba ku bantu bari bari i Kigali hariya muri convention center hari habereye igitaramo n'ubundi nk'uko bisanzwe kuko buri mwaka bikiraba ariko noneho ntabwo cyari rusange cyari cy'abantu bakeya nyine bari bari muri Kigali bari bahuriye hariya muri convention center habaye igitaramo cyari kiyobowe na Sandrine nk'uko muri kubibonaho kuri iyo foto ni igitaramo nacyo cyasusurukijwe n'abantu batandukanye harimo Juno Kizigenza na Ariella Ways reka tubanze duhere kuri aba bise amazina abantu abahanzi bise amazina abana b'ingagi harimo Medi ntabwo yise kuri iyi nshuro ahubwo we yatanze ikaze ku bantu bagiye kwita yanezerewe no kuba ku nshuro yabanje yari yise izina umwaka ushize ati ni ibintu byiza avuga ko icyo bigenda bimarira abanyarwanda ndetse n'u Rwanda kuba bafata izi ngagi bakazishyira mu miryango ibintu bitandukanye yagiye avugaho hanyuma ahatanga ikaze ku bantu bari bagiye kwita amazina aba bana b'ingagi yego Medi yatanze ikaze hanyuma tubona Mr Eazi we yise izina
na Bruce Melodie. Melodie nawe yise izina, hanyuma Sherry Silva we nawe yaje yatanze ikaze. Ko nawe ubushize yego ubushize nawe yari yise yari mu bise amazina, none kuri inshuro nawe yaje atanga ikaze ku bari bagiye kwita mu wundi muryango ni mu cyiciro cya gatatu. Yego mu cyiciro cya gatatu abaha ikaze nawe nyine yabanje kubivuga nko kuri kwa media avuga ibyiza uko byari bimeze, hanyuma atanga ikaze ku bantu bari bagiye gukurikiraho mu kwita amazina. N'abantu benshi benshi bagiye bita amazina, harimo abakinnyi ba Paris Saint-Germain, harimo ba Messi, ba Mbappe, ba Neymar, ba Sergio Ramos, harimo Sergio Ramos. Sergio Ramos. Ajya rero gabira ni mu gicuku. Gacye gacye gacye. Ari mu gicuku aho ni mu rukere. Eh bizagenda bucya gacye gacye ushiduke nyine. Yes, ngayo guko rero nicyo gikorwa cyari cyabaye ku munsi weje, ariko kuri inshuro ntabwo sinzi nimba rukora ko byari byagombaga kuba online, ntabwo twabonye bitwika cyabyamamazwa cyane, ntabwo hari n'abantu babimenye bari ku bari kubibigiye biri kuba eh wowe no kuri kwirebera TV ugahita ubibona se byabaye uyu munsi ugahita ubishyiraho nyine ukareba, ariko ntabwo byigeze byamamazwa. Yego nago rwose byamamajwe sinzi wenda buriya wasanga na covid byanze bikunze covid igomba kuba bifitemo uruhare, ariko ca nanye nakubeshye nabimeye habura umunsi umwe ngo bibe nibwo nabimenye uhita ubona ko mu buryo bujyanye no kubimenyekanisha cyangwa kubyamamaza kuri iyi nshuro ntago byari biri kuri standard nkuko dusanzwe tubimenyere, kandi none nabwo byajemo abastari kuko urumva nimba na Messi bari abatipe muri PSG bari babirimo, urumva ngo byagakwiye ku vibrating bya hatari, ariko ntawamenya buriya ntawamenya impamvu, gusa uko byari bimeze kose byagenze neza, kandi icy'ingenzi ko ari ukwita bari abana b'ingagi amazina bakanashyirwa mu miryango. Yari yambaye neza Made in Rwanda ataraza Brabas ndakuzi komereze. Yes, tuvuye mu kwita izina rero katitse dukomereza kuri Juno Kizigenza. Juno Kizigenza yashyize hanze 6kg ni AP cyangwa extended play cyangwa mini album. Ibyo byose ni amazina ashobora kwisobanura. Iyi rero ikaba iriho indirimbo zitandukanye, ariko zose zikaba zasohotse mu buryo bw'amajwi. Niba utarayumva nawe wanyarukira kuri YouTube channel ya Juno Kizigenza, ziriho zose, ariho za Birenze, hariho Monica, hari indirimbo zitandukanye, hariho indirimbo esheshatu sindamenye iyo ndi gukunda cyane. Sha ntago nanjye ndagira iyo numva ngo nagize ubwo numvise zose ziri ku rugero rumwe nyine, keretse wenda ubwo nk'iyo numvise kenshi, ariko ngo yitwa ibiro bitandatu igizwe n'indirimbo esheshatu, buri ndirimbo akaba ari ikiro. Kuwa mbere ariko tuza kuwa mbere tuzamuhamagara, hari aho namenye mu ndirimbo hano ukuntu yicaye ku munzani, hari indirimbo igeramo akagera muri bibiri noneho ejo ari umuntu wambwiye ni papi ati rero papi wabonye ibyabaye ntibimeze bite se, ubanza ari konsoma ati noneho uzi ko yagize ibiro bibiri muri konsoma, ndebye nsanga ni ibiro bibiri kuri yicara ku munzani nyine bakwereka ko ibiro tujya muri kabiri nyine nabwo rero uziko ari gupima bibiri ibiro bibiri karabaye. Tuzamuhamagara tubwire impamvu yabyise ibiro bitandatu no kwicara mu munzani kuriya, ntabwo byari bisanzwe ariko nabo ngo barabe bakoze live. Ibyo bintu nshaka ngo ubibwire live ntayicitswe, ariko ntibizi neza ko wayibonye nimugoroba. Urumva nimugoroba nyine ninjoro hari nko mu masaha atatu, hari nko mu masaha atatu gutyo ubwo bari bari we na Railways bari bari kuririmba, bari bamaze guperforminga muri icyo gitaramo cyo kwita izina cyabereye muri convention. No barangije guperforminga baba bagiye live kuri Instagram,
ni live kuri Instagram ya Juno yari ikurikiwe n'abantu 500 barengaho bakeye. Eh bana bajya live nyine we na Ariela birangira none ego na best friend niko babatubwira birangira none bari kutwereka ko bari no kunywa na mayoga. Sihari cyo. Numva ntacyo bitwaye. Ntacyo bifite. No. Nimba ari manager wa Juno yahise ajya aho abona. Abantu mwese mubona live irangiye mu bibaye. Na twese tubona live barayikubye. Sasa tumuzi ko muri live nk'ibyo bintu muri kwe. N'amajwi yari arimo. Yari arimo. Nyine bavuma baturutse hirya yababwiye ati ibyo bintu muri kwerekana ubwo bari kutwiyerekera ibirahure by'amayoga n'iki nyine ubona abantu bishimye basefeye. Sasa Friday. Ubona ko bari bashyizemo agakoni nyine. Murahita turuka ku ruhande wumva ijwi rije bana rihita rikuraho telefone vuba vuba bahita banakatinga live. Ndavuga se rero reka bagakomeza kutwihera sho. Alright, hanyuma rero Ivan nk'uko bimenyerewe dusanzwe tuvuga ku ndirimbo zasohotse cyangwa se indirimbo za New Generation. Yego. Ziba ziri gukundwa, hari indirimbo ziri kubigukorera we ni iyi. Hari indirimbo itarimo hano ariko nayo iri guca ibintu muri ya karitsiye yanjye muri ya hudu. Kwirigara umuntu utayizi nta nubwo bagomba kuhagera. Ntabwo ntabwo indirimbo zose nziza cyangwa indirimbo zose zasohotse ariko tuba dufite ka top 5 byakunda ko zose ziza muri top 5. Niyo mpamvu tugerageza kureba iziri gutrendinga kurusha izindi, iziri kuza imbere yaba mu maviyuzi yaba uburyo ziri gucurangwa uburyo abantu bari kuzumva uduchallenges turi gukorwa. Yego, nibyo tugenderaho tukavuga tuti reka dutondeke izi ariko ya mbere duhereye muri iyi nzu abantu bose shabanze umuntu atarezi se ninde nawe ya mbere ya ndirimbo ya mbere ejo wabonaga ama challenge ari gukorwa hano bakwigizayo barazaza ari kukuvara mu nzira challenge bera hano uri ndakura mu kintu okay. Hadusuze abantu bose dukorana harimo Dativa, abantu mwese mwicaye mu rugo. Na papi. Ego. Papi. Aha, nime turagusuje. Na Fabiola. Na Fabiola nime turamusuje. Na Fabrice. Na Lidiane. Noneho mu Fabrice ariko umuntu w'umwibagirwa. Fab, nawe turamusuje. Hanyuma ku mwanya wa gatanu, mu ndirimbo za New Generation zirimo gukundwa cyangwa se ziri kugenda zica ibintu hirya no hino. Turahasanga uyu musore yitwa Kai. Umusore ukiri mutoya yaba muri kariyeri we y'umuziki ndetse no mu buryo bw'imyaka ashaka biragaragara ko akiri muto. Ya no mu myaka aracyari muto. Isura rwose ntabwo nzi imyaka ye. Ntabwo ari muto. Hano ubwo ari na ngombwa ko nyimenye. Ariko uyu murebye ntabwo ubona atari mukuru cyane. Undi uzi ko nabivuga neza. Tuvuge ati ntabwo ari muto wo gutibuye ngatora umugati. Guta umutsima wane. Guta umutsima. Guta umutsima. Ngatore ibuye. Ariko nyine mu bigaragara ubona nyine ko akiri mutoya no mu muziki ho aracyari mutoya. Kuko ndatekereza iyi ngiyi ishobora kuba ari indirimbo ye ya kabiri. Yego. Ishobora kuba ari indirimbo ya kabiri gusa ubona ko nawe ari umusore ubijemo neza, umusore ufite tala, afite impano kabisa. Njye mubona bwa mbere namuboneye kwa Ele. Mbona nyine n'umutipe ubijemo neza. Hari ukuntu umuntu aza mu muziki ukabona abijemo nyine kuko abikunda ariko impano ye rwose ubona bitari kuri level imwe. Ariko uyu eba shatala rayifite kabisa. Iyi ndirimbo yitwa Crush, abantu mwese nsoje abantu bose bafite ba crush batabibwira bikiri mu mutima. Ba crush batabibwira. Batabibwirana abantu bafite ba crush indirimbo ibafashe mu gutanga ubutumwa. Wowe nta crush ufite? Narabimubwiye. Warabimubwiye. Wowe umeze neza. Ubundi wihera n'ibintu te. Twagiye ku mwanya wa kane. Ku mwanya wa kane nanone turaza kuhasanga uyu musore yabaye mu nzu itunganya umuziki. Ya The Main. Ya The Main. Ariko yavuze ngo
yayiba ntabwo yibagamo nk'umuhanzi yayibagamo nk'umushaka kuzaba umuhanzi yavuze ngo niko bamfataga nago yavuze ngo bamufataga nk'umuhanzi ahubwo bamufataga nk'umuntu ushaka kuzaba umuhanzi ukunda umuziki no yashabwo se bamufataga nkanjye indirimbo yitwa Fina yitwa Fina ya Calvin Banda ni niyo ndirimbo ya mbere yashyize hanze kuva atangiye kwikorana kuva atangiye kwikorana niyo ndirimbo ya mbere yashyize hanze ariko njye narayibonye mbona biratanga icyizere kuri we ko kwikorana bishoboka kuko nimba yikoranye agakora indirimbo nk'iyi ngiyi ariho ahereye byanze bikunze bita bikwereka ko imbere ho ariho hazaba heza kurusha n'adacika intege ariko ya fresh cyane kabisa n'adacika intege ntago yari mbi ahubwo yamufashije no yamufashije kumenyekana cyangwa se yamufashije kubona umuntu wese wamumenye cyangwa se wagira icyo amufasha nuko aba yamuzi muri the main nkuko natwe tujya ku introducing atwabwiye wa musore wahoze muri the main wari bucura bwa the main ubu ntakiri muri your label ariko ubu ngubu ari kwikorana ku giti cyiwe rero bitandukanye na Kai we ntago yigeze agera label abarizwamo ariko Calvin Banda we afite irindi zina rirenze kubera the main zana rihai zose mbese bamufashije kumwintroducinga neza muri game bamwintroducinze fresh muri game ku buryo umuntu avuga Calvin Banda ugahita wumva uwo ari we Calvin Banda rero ni indirimbo yise Fina niyo bari bari ku mwanya wa kane mu ndirimbo eshanu ziri gutrendinga kuri BTN TV ku mwanya wa gatatu hanyuma ku mwanya wa gatatu rero sasa turaza kubasanga uyu musore nawe ngo nywa iyi ndirimbo yaba ama challenge abantu baba hustler cyangwa se ba hustlinze rwose buri wese uri kumva arimo kukigamba ati twabize ibyuya batureba none uri kuvuga ngo nywe ariko amagambo ari muri iyi ndirimbo Jacobi narayumvise mita ntekereza ko ari nk'umuraperi wayanditse afite indi story behind ntabwo twari nyine kukumva umuntu usanzwe uririmba iby'urukundo za solo za sawa agahita ngo ni ibintu biri strange nkumwe njye narayumvise nunarimo numva ni nk'umuntu w'umuraperi wenda wamufashije kuyandika urumva kuko hari bimwe bintu nyine wumva utiyumvisha ukuntu nyine nka nari ngabo yapfa kubyandika bo ni umuhanzi mwiza wenda asanzwe aniyandikira ntago mbizi ariko wenda nini nawe wayiyandikiye simbizi ariko ngiye nkiyumva bwa mbere numvisha ari nyine yahinduye tu byahindutse numva ebana harimo ibintu harimo amagambo akakaye ukuntu harimo amagambo akomeye nawe niba utarayumva cyangwa se utarayinjoyinga wishake ni indirimbo nkwe ya Nengabo wishake kuri social media platform ziwe ubundi nawe wenjoyinge hanyuma indi ndirimbo ya kabiri iva ku mwanya wa kabiri ni ya ndirimbo ni wa muhanzi ni wa muhanzi bamwita Ish Kevin mu ndirimbo yise babahungu ariko please iyi ndirimbo reka nkubwire urabona gutangira kwayo ukuntu itangira sibyo reka Jeff yagiraye dutangirire rero ukuntu itangira bijyanye yes posing aho gatoya je biriya iriya warning bari ibintu abantu badaha agaciro this video are props designed by props specialists for cinematic entertainment yego hari abantu badaha ibintu agaciro cyangwa batitegereza ibintu badasoma tu yego iyi ndirimbo igaragaramo ibintu byinshi bitandukanye sibyo igaragaramo intwaro ibiyobyabwenge abapolisi bari kubaha ruswa ibintu nk'ibyo ngibyo nyine biri bizarre urumva noneho aka kantu niyo mpamvu narivuze ngo bapozinge hariya yabanje gutanga warning aravuga ngo
ibintu byose birimo hariya ama drugs intwaro nibiki aba props designed urumva ngo byat ni special ni ibintu byo gukinisha cyo gukira na kugira ngo scripting cyangwa se ego ariko ntago ari real cyangwa se ntagari byanyanze twebwe hano ntabwo turabigira ntabwo turabigira ariko mu bindi bihugu wenda muzika cyangwa sinema yateye imbere ubusanga bafite ibikoresho bagenewe gukoresha amashusho cyangwa amafilimi ugasanga bafite n'imbariro ntwaro uyishaka uragenda usabira uburenganzira wenda bagire nayo bakwishyuza wishyura ko babiguhe ari ibyo gukoresha mu ndirimbo gusa niho uzasanga hari igihe uzabona nk'indirimbo z'abanyamahanga harimo amafaranga amadolari menshi cyane ibyo byose kibaza ngo ari amafaranga babayakuye he biriya ntago ari amafaranga ya nyayo ahubwo nayo baba baradesigninze kugira ngo ase n'aya nyayo bakoresha muri video yego arayo gukoreshwa muri video no mu mafilimi rero muri indirimbo ya Kevin nawe ibintu byose bigaragaramo ni ibintu byate biba bihari kugira ngo bikoreshwe mu mafilime cyangwa mu mavideo nawe utabyishoramo ngo nabayengo taza kubyishoramo indirimbo ni indirimbo ya iri ku mwanya wa kabiri yitwa baba hungu yego indirimbo yafatiwe amashusho muri Congo yego bayifatiye amashusho muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo niho bayifatiye ubona ko ari indirimbo ifite script itandukanye nizo dusanzwe tumenyereye ku baraperi bahari twihute ku mwanya wa mbere rero turahasanga indirimbo nayo iri kugenda yashutinge hamwe na ningiyi noneho bose niba barashutinze nk'icyumweru kimwe umwe akabanza gushutinga iminsi ibiri tuzazananye muri video yawe nawe nzaza mu yawe yego iyi ni Kenny Sol akubwira ati say my name niyo iri ku mwanya wa mbere Ise mane yashutingiwe ahantu muri location zenda gusa Niza Ishkevin na cyane ko bose bari bari kumwe hano uri kubona ni Ishkevin arimo ndetse no muri baba hungu Kenison na warimo yego bari bajyanye muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo bashutingirayo izi ndirimbo zabo kandi urabona ko mu byukuri ziri kugenda zibikora neza wabonye bya bindi nakubwiye cyagihe Kenison agisohora ya ndirimbo haso narabwiye tuye imitipe uyu mwaka nurangira adukubise imizigo itatu cha izina rye rizaba rigiye ibintu nari ndigutekereza reka ndeke kubivuga dore iminota yagiye reka tutumikira abadutumye hanyuma tugarukane n'ubutumirwa w'uyu munsi ari byinshi ukeneye kumenya niba ukunda kwiga cyangwa se ukeneye kwiga of course ubumenyi nyine ishuri burya nicyo cya mbere reka tugaruke mu kanya uramenya byinshi kuri UNICEF Isuku twese turabizi ko ari isoko y'ubuzima bwiza uruganda Master Beauty Products rwagufasha kugera ku isuku ihambaye mu bikoresho byiza byacu tugufitiye amavuta atandukanye arimo nka Family Glycerine na mwiza Baby Jelly ire mu bwiza buhambaye kubana Max Curry Activator amavuta arinda umusatsi wawe tugufitiye kandi Master Hand Wash isabune yica udukoko kandi ifite impumuro nziza Simba Soap isabune yoza kandi gakesha ibyombo tugufitiye kandi Master Tile and Stone Cleaner isabune yo gukoropa ikesha neza makaro Master Flush isabune yoza maze gakesha neza toilette yawe uramutse wifuza kurangura wadusanga mu isoko rya Nyarugenge muri B2 umuryango nimero 6 cyangwa suka duhamagara kuri telefone ziri kuri ekran yawe Magazema Colombi T terwe ishema no kurimba wambitswe na yamangazine y'abasirimu atambuka mu bimbere agahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura no mucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro na majeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original Magazema Colombi yivanira iburayi Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB. Telefone ni 0788 68 73 74 na 0788 54 37 08.
waba ushaka kwiga mu Bwongereza, USA, Canada, Malaysia, Iburayi cyangwa Australia, waba warakikanwe na Unitec yo mu kwezi kwa 9/2021, UNISERV yaguteguriye online event izaguhuza n'abarimu bahagarariye izo kaminuza kuva ku wa 27 Nzeri kugeza ku ya mbere z'ukwakira, aho uzaba ushobora kubaza ikibazo icyo ari cyo cyose nk'uhibereye. Gana UNISERV baguhe link kugira ngo ubashe kujoininga nawe. UNISERV igufasha kubona ibyangombwa by'ishuri wifuza ndetse na visa ku buntu. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0783 58 638 32 cyangwa ugasura urubuga rwacu arirwo www.unisaveducation.com. UNISERV, master your own destiny. Alarms show ngaha abasirimu ba shopping ibikoresho byo mungo maze ukicara wizeye kutunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop ni usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse kakuvura n'amavunane. Tambuka wakure table a manger, utubati, ameza, byose biteye amabengeza. Urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngwino udusuri, icyonzi cy'amasa aragutegeka kugira icyo utahane. Ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura, ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha, werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Turicyo mpundira broke sauce bwaburyo heya tumegereje ibutuzaniye mu ikaneti ya mililitro 333 handuko tumera kambere ko kumanura ivumbi ugataka chias ku kakabiri ugenda utwika usoma urushaho gutwika wageza ku gipimo muganga yakwandikiye ugasigara uyirahira uti mbega broke umwe. Isange hose mu Rwanda kuri promosiyo y'igiciro cyahananwe kuva ku 2025, ubikarito yazo ikabiri ku 2021 gusa hagati y'itariki ya mbere n'iya 31/01/2021. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0785 80 51 84. Brock, feel it. Ikirango cy'ubwiza ni umusatsi, bikaba gahebuzo ku musatsi w'abari n'abategarugori. Tunganyiriza umusatsi wawe iwabo w'abanyamwuga muri Romantic Salon. Tubafitiye serivisi zikurikira: turasokoza, turadefiriza, dutera plant, dusuka dread, dukora makeup, dukata coupe, turogosha, duhindura imisatsi amabara ndetse tubakorera n'inzara zigashashagirana uzireba. Tugano dukorera inyamirambo ku cyapa cya Cosmos neza, cyangwa se uduhamagare kuri nimero zacu ngendanwa arizo 0785 64 38 46. Love of beauty is the creation of beauty. Wow, Romantic Salon. Babyeyi, ni muhangayikishwe n'ibindi naho ikijyanye n'amashuri mukibaze muri Centrinite do Nyanza TVET School, ndetse munabibaze muri Ecole Secondaire Centrinite do Ruhango na Ecole Technique Centrinite do Ruhango. Muri Ecole Secondaire Centrinite do Ruhango tubafitiye amashami atandukanye ariyo Heg, AD, Meg, AD, Mese, AD. Muri Centrinite Nyanza TVET School na Ecole Technique Centrinite do Ruhango tubafitiye Electronic, AD, Construction, AD, Computer Application, AD, Multimedia, AD, Networking, AD, Auto Transmission, AD, ndetse na Tailing, AD. Tubibutse ko muri ibi bigo byose dufitemo n'icyiciro rusange. Ku bindi bisobanuro hamagara nimero ubona kuri ekara yawe. Yes, twatubabwiye rero ko tugiye gutumikira abadutumye, tugahita tugaruka tubasobanurira abantu mwese mwifuza cyangwa mwigeze mugira inzozi zo kwiga hanze y'igihugu cyacu. Niyo mpamvu twabatumiriye umuntu ugiye kudufasha gusobanukirwa ndetse no kutubwira uburyo bworoshye bishobora inzozi zawe zishobora kuba impamo. Karibu cyane kuri BTN TV. Okay.
Murakoze. Yego. Nitwa Cedric. Cedric. Uhagarariye ikigo cyitwa UNICEF. UNICEF yitwa Cedric. UNICEF. So, amagambo arambuye ni University Services. Niko nabivuga nyine. Yego, shyiraho kugira ngo. Kuvuga ngo ni ikigo. Cyatangiye gukora mu Rwanda mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda. So dufasha abanyeshuri baba bifuza ko bakiga hanze hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Dukora mu bihugu byinshi, Canada, UK, muri Amerika, Australia ndetse n'ibindi bihugu byinshi byo muri Europe. Okay. Kuva muri bibiri n'icyenda kugeza muri bibiri na makumyabiri na rimwe, ni ukuvuga ngo ni uko mubona ko bigenda neza ntangara murabona kugira ngo mube mugikora. Hanyuma kugira ngo umuntu asabwe iki niba hari udukurikiye ashaka kujya kwiga hanze, asabwe iki kugira ngo akorane nawe? Okay, ntabwo biroroshye. Uraza kuri ofisi yacu dukorera i Remera Gisimenti. Inyubako iri imbere ya Shelando yitwa Yusa Plaza. Dukorera mu nyubako muri etaje ya mbere hejuru ya Eco Bank. So uraza kwanza, first of all tukaganira tukamenya uri nde, urashaka iki, urashaka kwiga iki, ese inzozi zawe mu buzima ni izihe, and then tugashingira kuri ibyo ngibyo tugukorera cyangwa se dutangira kwaplayingira ikigo igihugu wifuza ndetse na levo yo kwiga ushaka. So ibindi nyine amadokima asabwa tuyakubwira twatangiye application, ariko ni ibintu bisanzwe nyine, pasiporo, fotokopi nyine ya pasiporo, irangamuntu, byose nyine ubimenya uhageze. Hanyuma hari ikintu gikunze kubaho, tukabona abantu benshi bari kuvuga bati dufasha abantu kujya hanze, dufasha abantu kujya kwiga hanze cyangwa dufasha abantu kujya gukorera hanze, ariko mu by'ukuri rimwe na rimwe bakaza bakishyura n'amafaranga yabo bagategereza igihe bizacamo bagaheba. Turagira ngo utubwire itandukaniro cyangwa umwihariko wa UNICEF mu gutwara abanyeshuri kujya kwiga hanze. Akoze, actually waje n'ikibazo cyiza cyane. Mwese mukoresha imbuga nkoranyambaga. Mujya mubona amalink boherezanya ngo scholarship ngaha n'aha muri Canada. Hano nigeze kubona ngo scholarship mu Rwanda. Rero byose ni ibihuha. Ni ibihuha, nayo mbwire ko ari ibihuha. Hari n'ayandi makeses ajyaba. Ukaba wabona nk'umuntu akakubwira ngo ndi gutanga application, ndi gufasha abantu muri visa, umuntu ku giti cye akakubwira ngo kibimara ukwezi kumwe gusa ukaba wagiye, kibimara ukwezi kumwe ukaba wagiye muri Canada, ntabwo bari abantu barabukwizerwa. Indi saba aho dutandukaniye ni uko icya mbere serivisi zacu ni ubuntu, twebwe ntacyo twishyuza. Nta giceri na kimwe musaba. Nta giceri na kimwe tugusaba. Dusabwe nyine ni ukuba uri mu mwanya mwiza wo kuba wakishyurira ari ishuri ndetse nyine n'igihugu wabonye cyo kujyamo. Icya kabiri ni uko ntabwo dukorera mu Rwanda gusa. So UNICEF Rwanda nyine ni branch, ni ishami, headquarters zacu ziba muri Nairobi. So organization kuva muri bibiri n'icyenda ikorera mu Rwanda, nta muntu n'umwe urayigiraho ikibazo, turabwo kwizerwa. Tumaze kohereza abanyeshuri benshi cyane mu mahanga kandi bose babaye satisfied. Ngo hari n'abagarutse. Amaminota dusigaranye bari mike, ariko n'ubundi dufite byinshi byo kuganira nawe, utubwira ku bya UNICEF. Hanyuma ku bantu, hari igihe umuntu aba adafite icyo atekereza cyangwa kumva afite inzozi, hari inzozi zo kwiga ibintu kandi atari byo, mujye mugira ubujyanama ku byo umuntu yahitamo yiga cyangwa aho yahitamo ajya kwiga. Abantu wenda batazi amerekezo ya career yabo yaho ibyo bari kwiga se biri kugana, tukanabaha n'amakuru yisumbuyeho ku bintu byerekeranye n'isoko ry'umurimo aho rihagaze ndetse n'ibintu biri gusabwa cyane. Ushobora kuba urangije wenda secondaire, ushaka kujya kwiga muri university utazi icyo ugomba kwiga. So ibyo byose tubikugiramo, ndetse wenda tukaba twanashingira no kuri passion zawe, tukubwira ikintu kiri ku isoko ry'umurimo kandi gisabwa ku
kwisoko nyine byo muri mu kigwesha Banyarwanda banyarwanda eh inzozi zigiye kuba impamo kuri barubyiruko rwahoze rurota cyangwa rwifuza kujya kwiga hanze hanyuma hari igikorwa twabonye muri gutegura igikorwa nyamukuru ni event muri gutegura dusobanurire imeze ite igamije iki iyo yitwa gute ubundi iyi ni event ngaruka mwaka so ni ukuvuga ngo ni event cyangwa se igikorwa akitwa turi kwita fair kubera nyine ibintu bya covid cyane kandi ndetse kubera ko turi kubahuza n'abantu bo mu bihugu bitandukanye za UK, Canada ni fair izabera kuri platform ya Zoom no urubuga rwa Zoom nyine no kuvuga ngo ujya kuri website yacu unisaveducation.com hanyuma ukaregisteringa ni ubuntu hazaba hari ama universities yo mu bihugu bitandukanye ku buryo byinshi kandi ku buryo uzagira amahirwe yo kubaza ibibazo byose nk'uhibereye ibibazo byose waba ufite byerekeye kwiga hanze byerekeye ama universities ama scholarships ibyo byose biteganyijwe ryari izatangira ku itariki 27 z'uku ngo kuko cyenda ubwo nuvuga ni kuwa mbere yego ni kuwa mbere irangire ku ya mbere z'ukwa 10 okay ubwo ni kiriya cyumweru cyose kuwa mbere kugera kuwa gatanu yo fair izabiri izabirimira aba online ni ukuvuga muzajya muhuza abanyeshuri n'ayo makaminuza yose cyane rwose bagiye bari kwibariza direct yego sinzi ari ubutumwa bugufi aho bwakugezeho Jacobin ko ndi kubona bujyanye na UNICEF yego abantu ntabwo bashaka kwigara yego hari uwohereje ubutumwa arambwira ati ngo visa process yanyu imara igihe kingana gute okay so mu magambo make yabiterwa naho iyo visa uri kuyisabira nyine igihugu iyo visa uri kuyaplayingamo kuvuga ngo ibihugu biratandukana nk'ubu nakubwira ko UK mu gihe kiri munsi y'ukwezi iyo wujuje ibisabwa uba wabonye visa ariko nka Canada na amezi ane ageramo so ariko noneho akarusho ushobora kwaplayinga visa bikayikwima ariko utunyuzeho utuganye tukabigufashamo ni ukuvuga ngo tumenya neza ko ibisabwa byose ubyujuje watanze ibisabwa byose bityo nyine bikanakongera n'amahirwe yo kubona visa byihuse kandi ndetse nyine ukawezeye kubibona hanyuma mu minota ya nyuma niki wakanguriye abantu ba kuri UNICEF niki wakundisha abanyarwanda cyangwa se abadukurikiye cyerekeranye na UNICEF so ni ukuvuga ngo mu myaka yose tumaze dukora nta complaint n'imwe turagira nta muntu na rimwe twari twaza cyangwa se twumva yavuze ngo abantu baranyibye amafaranga nawe sikuru n'abajura iyo bakora ntabwo ari byo icyo ni kimwe niba tumaze imyaka yose dufite icyizere cy'abanyarwanda ngo tugane ese nta muntu mushobora gukorera process bigafeyiringa burundu ntabwo bifeyiringa burundu nk'uko bivuze ntabwo byanga burundu ahubwo kandi nyine nk'uko nabikubwiye kutugana nyine bikongera amahirwe yo kubona iyo visa byisumbuye minota ya nyuma hari haje ubutumwa bugufi ati ese umuntu ufite imyaka 30 yabona scholarship yego watugana tukaguheza amakuru yisumbuyeho niba ajya kwiga masters rwose birashoboka watugana tukaguheza amakuru yisumbuye ati ngo ese baca minerivari ntabwo ari twebwe uyishyura yego uyishyura ikigo ugiye kwigaho ukora deposit kuri icyo twebwe nta transaction y'amafaranga dukora mwene nta transaction y'amafaranga n'imwe ijya ibageraho mwene icyo mukora ni ukubahuza gusa mukanabafasha muri iyo process icyiza cyo kubahuza nyine urabona ayo ma university ni ukuvuga ngo abadushyize ku mwanya wa mbere ni ukuvuga ngo abanyeshuri twohereza irabanza ikabaconsideringa mbere y'abandi bose yego okay hanyuma abantu bashaka kumenya aho mukorera bakeneye ubundi busobanuro yego twihuse mu gusoza dore iminota yacu yego dukorera ofisi yacu iri i Remera Gisiment inyubako iri imbere ya Shelando twa Visa Plaza dukorera kuri etaje ya mbere
hejuru ya ekobanki dufunguye kuva kwa mbere kugera kwa gatanu dufungura saa mbiri n'igice tukageza saa kumi n'imwe hanyuma kwa gatandatu tuba dufunguye kuva saa tatu kugeza saa saba ku bantu batagera kuri ofisi ku bantu batagera kuri ofisi badusura urubuga rwacu nyine wa eshatu unisave education.com cyangwa se bakandika unisave Kigali at arobazunisaveducation.com nta nimero mwaba mufite okay ariko ziri ku rubuga ukeneye n'ibindi bisobanura wasura Instagram page ya BTN TV yego uhita ubonaho BTN TV 250 hanyuma ukabona byinshi birambuye kuri UNICEF yego hanyuma Jacob turi gusoza turi kumusezerera reka yongera dusubiremo event mufite mu cyumweru gitaha dufite virtual fair karibu abanyarwanda mwese turabatumiye izabera ku rubuga rwa Zoom ni virtual fair izaba irimo ama universities yo mu bihugu byinshi bitandukanye dukorana nabyo event kwijyamo ni ubuntu ku registeringa ni ukujya ku rubuga rwacu wa eshatu akadomo unisaveducation.com tubonaho amabwiriza yisumbuyeho ukayakurikiza ubundi ukababasha kuzitabira urwo rubuga nawe yes wakoze cyane ku bana natwe no kudusobanurira ibijyanye na UNICEF dizera ko abantu mwaryohewe hanyuma Ivan reka dushimire abantu bose badufashije ku buhanga bw'ibyuma icyumweru cyose icyumweru tuba turi kugishyiraho agisoje hanyuma nawe waduhamagaye watwandikiye waturebye utatuvugishije we appreciate hanyuma tubifuriza gukomeza kunogerwa na gahunda za BTN TV ngira weekend nziza.